uri kubasha no guhumeka uri muri make wambaye umwenda udashobora kujya n'ahantu kuba guha ibiryo ngo ubirye kubera iki nubirya ntabwo uri buhumeke. Nyine umwenda wambaye uragusaba ko uguma umeze gutyo, nta kurya, nta guhumeka, nta bwinyagamburiro. Oya, ibyo bintu ntabwo ari iby'abasirimu. Niyo wambara umwenda ufitinga size yawe, cyangwa se ukajya kuraba ugasanga wambaye t-shirt nini ku buryo yavamo izindi t-shirt zawe nk'eshatu. Ibyo nabyo ntabwo ari byo. Ahantu umuntu ashobora kujya kuri akagira ngo naga t-shirt bamanitse kuri hanga cyangwa se kuri portemante, ntabwo ari byo. Oya, ambara imyenda ijyanye na size yawe, ifitinga size yawe, niyo myiza, niyo y'abasirimu. Iga nawe nyine kwambara nk'abasirimu we imu icyarimwe. Wikambara ahantu bagiye ngo umukororo byihingutse, wikambara ahantu bagiye ngo wamamariza uruganda rw'amarangi. Oya, ambara ibara rimwe, gerageza utangire wige kwambara ibara rimwe, uvanga amabara makeya ashoboka niba ushaka kugaragara nk'abasirimu. Hello beautiful people, mumeze mute? Ndizera mumeze neza, nanjye meze neza ndashimana. Nk'ibisanzwe rero n'umukobwa wanyu Vivine, muhaye ikaze kuri Vivine at 50. Niba uri mushyashya please do subscribe. Niba warakoze subscribe, thank you so much. Ikintu nagusaba rero ni ukureba iyi video kugeza irangiye. Ntabwo ndi bukore video ndende, ntabwo ndi bukore video iri bukurambire, ugerageze uyirangize kugira ngo tugendane 5 kuri 5. Nk'ibisanzwe rero tubana mu biganiro byinshi bitandukanye, tuvuga utuntu n'utundi, tuvuga udutips dutandukanye. Uyu munsi rero nateguye insanganyamatsiko ijyanye no ku myambarire na fashion. Ntago ndi umuhanga mu myambarire, ntabwo ndi umuhanga muri fashion, ntago ndi umuhanga muri byo, ariko naguteguriye amakosa 10 ugomba kwirinda niba ushaka kwambara neza, niba ushaka gusa neza, niba ushaka gusa nk'umusirimu ugasirimuka nk'abandi bose bari i Kigali. Aya makosa 10 uzayirinde mu myambarire yawe ya buri munsi. Tudatinze rero nawe nshaka kugutindira, reka turebe ikosa rya mbere. Ikosa rya mbere rero ugomba kwirinda mu myambarire yawe ya buri munsi, niba ushaka abantu bakubonamo nk'umusirimu, ugaragara nk'umusirimu kandi ibintu byawe byose bikaba bisa neza, outfit yawe abantu bayireba bakajya kugira ati wow, urasa neza, wambaye neza. Ikintu cya mbere ugomba kwirinda ni ukwambara imyenda idateye ipasi. Imyenda yihinaritse, yapfunyitse, iyo myenda jya wirinda kuyambara. Niba ugiye kwambara umwenda banza urebe ko uteye ipasi, niba udateye ipasi banza utere ipasi. Niba ari umwenda uterwa ipasi, hari abantu badakunda gutera ipasi, nakugira inama yo kujya ugura imyenda idasaba gutera ipasi, kuko iyo wambaye umwenda wipfunyaritse wihinahinnye, abantu ntabwo bahita kuri outfit yawe. Iyo myenda yawe agaciro yawe ifite kose, urwego yaba yaraguhenzeho kose, ntabwo babyitayeho. Icyo bitayeho ni uguhita babona ibyo bintu byihinahinnye, bagashaka kuba unagitoragura yaraheba, atabona kimeze nk'icyo utoraguye. Kandi niyo yaba yaraguhenze, nubwo baratanze amafaranga menshi, kandi niba uwo mwenda ari kuwukubereye, ariko nta muntu n'umwe ubibona, ntawe ubyitaho, kuko ahita abona nyine usa nabi, gisa nabi, kimeze nk'ikintu utoraguye nyine, ugahita wambara nta na gahunda ufite yo kwambara, akajya nyine ibintu bikugwiririye kuba wambaye uwo mwenda. Ikosa rya kabiri ni ukwambara imyenda igaragaza bra wambariyeho, cyangwa se isutiye wambaye ikaba iri kugaragara inyuma. Kwambara nk'agatopu ugasanga bra, imishumi ya bra yawe iri kugaragara, cyangwa se ukambara nk'agatopu kagaragaza umugongo ugasanga mu mugongo bra irahanamye, iri ku gasozi. Ayo makosa ni mabi, ujye uyirinda. Cyangwa se kwambara umwenda, niba wahisemo kwambara overshoulders, niba wahisemo kwambara agatopu kari bugaragaze hano hejuru, gerageza niba utabikambariraho ukambara nta sutiye ushyizemo wumva ko ugomba kwambara sutiye. Gerageza basi wambara sutiye ya gorge, ariko ntize kubigaragara, ntize kubiri ku gasozi. Ntabwo ari ibintu by'abasirimu kukubona uri kunyuraho n'imishumi y'amasutiye hano, y'amasutiye yishushanyije. Ntabwo ari ibintu byiza, ntabwo ari ibintu by'abasirimu. Kuva uyu munsi n'ibyo bintu wabikoraga ubicika, kugira ngo nawe ujye umubare w'abasirimu. Ikintu cya gatatu rero, icya gatatu cyo kijya gusa icya kabiri, birajya gusa nyine. Ikintu cya gatatu, ikosa rya gatatu ugomba kwirinda, nuko ugomba kwirinda ko penti wambariyeho cyangwa se umwenda wambariyeho, suve wambariyeho, ko yishushanya inyuma ku myenda wambaye. Ndakwize outfit yose waba wambaye, uburyo waba wambaye byaguhenze uko byameze kose, iyo umuntu akubonye wambaye
kayishajeho pe kayishaje suve yawe atabona nyine ntago bagishishikazwa no kureba yanuza ahubwo ahita atangira kubonamo umuntu ngaho udasobanukiwe ibintu bijyanye no kwambara, udasobanukiwe n'imyambarire. Gerageza rero niba nta na miriwari ufite yo kwireberamo ngo uvuge ngo ndangije kwambara reka ndebe ko bitarinze. Hari abantu ubana nabo ntabwo wenyine basa n'abantu mu Rwanda, babaze niba babona nyine uko babibona, niba nta kibazo gihari. Niba nta muntu ufite kandi yo kubaza, warakebuka ukireba, ntabwo guhindukira n'ibintu byoroshye. Wahindukira ukireba ukabibona, ubundi ugakomeza urugendo ukabaho nk'umusirimu, ukambara nk'abasirimu, ugatandukana n'ibintu byo kujya wambara nk'umuntu udasobanukiwe ibintu by'imyambarire. Twese ntabwo turi abamondo, ariko uragerageza ukihugura, uragerageza nyine ukareba uko abandi bakora, kuko kwiga no kwigana media uragerageza. Ikintu cya kane ugomba kwirinda, ikosa rya kane ugomba kwirinda niba ushaka kugaragara nk'umusirimu nk'abandi basirimu bari i Kigali, ni over accessories cyangwa se imitako myinshi ku mubiri wawe. Ntabwo ari byiza. Kwitaka ni byiza, kwambara imitako ni byiza, hari ikindi kintu byongeraho mu myambarire yawe, hari akandi kantu byongeraho kugaragara kuri outfit yawe, ariko gerageza ushyireho imitako mikeya. Ujya gushyiraho imitako, ujya kwambara ibikomo biva hano bikagera hano, oya. Ujya kwambara herena ringana gutya, ujya kwambara shanete ingana gutya ku buryo umuntu atabona no n'ijosi ryawe akaba yibonera shanete gusa. Gerageza niba ari shanete, niba ari accessories, niba ari imitako ushaka kwishyiraho, shyiraho imitako iringaniye mikeya, niyo myiza. Wikambara ibintu byinshi ku mubiri wawe icyarimwe, oya. Gerageza ubeho nk'abasirimu, wambare nk'abasirimu. Ikosa rya gatanu ugomba kwirinda mu myambarire ni oversize cyangwa se imyenda itagukwira, cyangwa se imyenda itagukwira. Ahangaha harazamo ushobora kwambara umwenda ugasanga wambaye umwenda ugufashe, nturi kubasha no guhumeka, muri make wambaye umwenda udashobora kujya ahantu ngo baguhe ibiryo ngo ubirye, kubera iki? Nubirya ntabwo uri buhumeke. Nyine umwenda wambaye uragusaba ko uguma umeze gutyo, nta kurya, nta guhumeka, nta bwinyagamburiro, oya. Ibyo bintu ntabwo ari iby'abasirimu. Jya wambara umwenda ufite nka size yawe, cyangwa se ukajya kuraba ugasanga wambaye t-shirt nini ku buryo yavamo izindi t-shirt zawe nk'eshatu. Ibyo nabyo ntabwo ari byo. Ahantu umuntu ashobora kujya kuri akagira ngo ntabwo t-shirt bamanitse kuri hanga cyangwa se kuri portemante, ntabwo ari byo, oya. Ambara imyenda ijyanye na size yawe, ifite nka size yawe, niyo myiza, niyo y'abasirimu. Iga nawe nyine kwambara nk'abasirimu. Kuba ukunda ibyo bintu biri oversize, nta muntu uguciriye urubanza rwose, ni byiza. Niba wumva ibyo bimuhaye amahoro, ni byiza, ariko niba ushaka kwambara nk'abasirimu, tangira ubisezere. Tangira wambara imyenda iri kuri size yawe. Tudatinze rero, reka tujye ku ikosa rya gatandatu ugomba kwirinda mu myambarire yawe niba ushaka kwambara nk'abasirimu, niba ushaka kugaragara nk'abasirimu. Ikosa rya gatandatu ugomba kwirinda kuvangavanga amabara icyarimwe. Niba ugiye kwambara, wikambara ngo nuhinguka mu bantu bagire ngo hinjiye umukororombya. Wikambara ngo bagire ngo wamamariza uruganda rukora amarangi, oya. Niba ushaka kwambara nk'abasirimu, ambara ibara rimwe. Ntabwo tuvuze ngo wambare umutuku kuva hasi kugera hejuru, wambara umukara full black, full white. Ibyo nabyo ni byiza, ni by'abasirimu. Ariko niba ushaka no kuvanga amabara, ushobora kwambara ibara rimwe ariko akaba ari amabara n'ubundi atandukanye. Ushobora kwambara wenda nka shokora yijimye, ukambara shokora yerurutse ukabivanga. Ushobora kwambara shokora n'ubweru. Ushobora kwambara grey ukavanga nyine, ariko utavanze amabara menshi usanga wambara amabara arenga 3 ku mubiri utsuke, oya. Ushaka kuba nk'abasirimu, iga kwambara amabara make, iga kutahuriza amabara menshi ku mubiri wawe icyarimwe. Wikambara abantu bagiye ngo ni umukororombya uhingutse, wikambara abantu bagiye ngo wamamariza uruganda rw'amarangi, oya. Ambara ibara rimwe. Gerageza utangire wige kwambara ibara rimwe, uvanga amabara makeya ashoboka niba ushaka kugaragara nk'abasirimu. Ikintu cya karindwi ni ukuba ufite imisatsi yawe iri ku murongo. Ni byiza wambaye outfit yawe, wambaye neza, umwenda waguhenze, urukweto rwaguhenze, isakoshi yaguhenze, umeze neza pe. Buri wese uri gukora avuga ati wow, wambaye neza. Ariko ndagira ngo ubwire ngo
umusatsi nawo ni kimwe mu bigize outfit yawe. Umusatsi wawe ni kimwe mu bintu biri butume ubwiza bwawe bwiyongera cyangwa bukagabanuka. Ni kimwe muri butume abantu bakubona bari bugire compliment bagutangaho. Rero umusatsi wawe n'uba ujagaraye, uba ureba hano, undi ureba hariya, uba uhagaze, undi uryamye, biraza kukwicira outfit. Gerageza umusatsi wawe ubishyire ku murongo, usokoze neza, uwufunge neza, style ushobora gukora iyo ari yose uyikore neza ku musatsi wawe. Kuko umusatsi wawe n'uba ujagaraye usa nabi, ya outfit yose nta n'umwe uri buhita ahubwo aratangira kureba ku mutwe kujagaraye. Murabizi abantu ukuntu turemye kwirebera negativity cyane. Ikintu cyose niko abantu turemye. Iyo ukoze ikintu nubwo wakora ibyiza igihumbi, iyo ukoze ikintu kimwe kibi nicyo babona cyane kuruta bya byiza wakoze. Rero gerageza n'umusatsi wawe ube uri ku murongo. Ikosa rya munani, ikintu cya munani ugomba kugendera kure, ugomba kwirinda niba ushaka kwambara nk'abasirimu ukaba nk'abasirimu, gendera kure, irinde kwambara amabara apika. Ambara amabara atuje, gerageza ambara amabara atuje. Amabara apika oya, ryaba uzambara murakagorera muri metero 100 cyangwa se muri kilometero 2 akaba yakura hati uramo. Imyenda ntabwo ari y'abasirimu. Gerageza wambara imyenda idapika, ambara amabara adapika. Nibyo by'abasirimu, wambara utubara dutuje. Ikosa rya 9 rero ugomba kwirinda, ugomba kugendera kure. Niba ushaka kwambara gusa nk'abasirimu ukambara nk'abasirimu ukaba umeze neza. Ugomba kwirinda too much branding. Imyenda ifite amarongo menshi ugomba kuyirinda, kuko uko wambara imyenda ifite logo nyinshi niko abantu bazarekera kwita kuri ya outfit yawe bashaka kwambara. Ya myenda wari wambaye ntabwo uzaba ucyitayeho, ntabwo uzabishishikajwe no kumenya ngo wambaye neza cyangwa se ntiwambaye neza. Ntabwo uzaba ari kureba nyine ibyo wambaye, ahubwo buri wese azaba ari bize ari gusesengura ya logo, ari gusesengura indi logo, buri wese azaba ari bize n'izo logo. Gerageza rero wambara imyenda ifite amarongo makeya, nibiba na byiza imyenda ifite logo uyireke. Wiyambarire sangrife, wiyambarire imyenda itabrandinze. Ibyo byagufasha kwambara nk'abasirimu kandi neza. Ikosa rya 10 rero ugomba kugendera kure. Niba ushaka kwambara nk'abasirimu ugasa nk'abasirimu, ikosa rya 10, irinde kwambara inkweto cyangwa se kugendana isakoshi cyangwa se kwambara umusentire, umukandara washishutse. Ibintu by'uruhu twambara irinde kubikoresha byarashishutse, byaratangiye gushishukaho. Kuko uko isakoshi yawe yaba ihenze kose, uko urwo rukweto rwaruhenze kose, iyo rwatangiye gushishuka abantu batangiye kubona nyine wambaye ibintu bishaje wakabaye warajugunye. Kandi niyo byaba bidashaje pe, ari ukubera kuba bibitse nabi cyangwa se ari ukubera indi mpamvu, niba ikintu ubona ko cyashishutse cyatangiye gushishuka, wigikoresha, wicyambara, wigira ahantu kijyana. N'abantu bambara nk'amasaha afite ibingibi by'uruhu barabizi, hari ukuntu isaha ishishuka. Ibyo nabyo ugomba kubyitaho. Niba wumva ugikunze iyo saha yawe, ukagenda rwa ruhu bakaruhindura bagashyiraho rushyashya, ariko ntiwambare ibintu bishishutse. Ntabwo twese tubonye byarashishutse uburyo kumva ko wambaye ufite ibintu bishaje, uri gukoresha ibintu bishaje, wambaye inkweto zishaje, isakoshi yawe irashaje, isaha yawe irashaje. Bishobora kuba bitanashaje pe, ahubwo ari uko wabibitse nabi, ari imibikire yawe mibi. Iga kubika ibikoresho byawe neza, ahantu heza. Ujye uniga kumenya kubikorera isuku. Impamvu ikintu gishishuka kuri urwo rwego ntubimenye ni ukuba utaragiye kucyitaho. Waragiye ukabika, ukabikera ukukibika, ukazongera kujya kugikura ari ukujya oya. Menya gukorera ibikoresho bya isuku, menya gusura ibikoresho byawe, umenye ngo ahantu nabibitse harizewe cyangwa se bitangiye kwangirika bihindure. Iga rero kubika ibikoresho byawe neza, kuko iyo ubikoresheje gutyo byaratangiye gushishuka, rukumva abantu bakugezamo ijisho bakabona agira ngo ibikoresho bishaje, kandi wenda atari uko binashaje ahubwo ari uko wabibitse nabi. Iga rero kugira ibikoresho bya isuku, kubibika neza. Mwakoze kunkurikira kuva video itangiye kugeza aka kanya irangiye. Wowe ugejeje aka kanya, thank you so much, wakoze cyane. Nimba wanihutishije nta kibazo, icy'ingenzi ni uko urangije video. Thank you so much, ariko utanuzihutisha, uzagireba yose irangire. Mwakoze rero kubana nanjye, Imana ibahe umugisha nawe utaha. Bye bye.